Amahoro yanjye n'aya Data nasabe kandi asenderere mu buzima bwanyu, kuko ndi kumwe namwe kandi mbabereye ku rugamba mu buryo budasanzwe, kugira ngo mvugurure buri wese kandi mwambike imbaraga zimufasha kugera mu mutsindo wanjye n'uwa Data. Erega nitangiye bose kandi mbabarira byose, ngira ngo ndokore kandi nkize kiremwamuntu, ariko kandi nkongera nkababazwa n'abagenda baseta ibirenge batakira urukundo rwanjye kandi batabaho mu gushaka kwanjye n'ukwa Data. Ndi mu ruhande rwanyu ntore intumwa z'ijuru, mwebwe mwese nigaragarije kandi mwebwe mwese nagaragarije ibyiza byanjye n'ibya Data, ko nkomeje kubaba bugufi mu buryo budasubirwaho, kugira ngo mbasigasire kandi mbagaragarize mu ikuzo n'ububasha bwanjye. Erega ntago mpima kubiyereka ko nkomeje kubagaragariza urukundo rwanjye n'urwa Data mu kubaha igihe cyo kwisuzuma kandi kwisubiraho, kugira ngo integuro y'ibikorwa byanjye na Data ibashe kwigaragaza kandi ibashe kujya ahabona ku mugaragaro mu buryo bukomeye budasanzwe, ngaragaje imirimo n'ibitangaza mu buzima bwanyu mu buryo budasubirwaho. Nimugire kwishimira ko Data bakunda kandi nanjye mbakunda mu butatu butagatifu, tukaba tubashyigikiye mu cyiza. Mwebwe mwese mwasogongeye ku byiza by'ijambo ryanjye rikabaryohera kandi mugahora muhihibikanywa naryo, muharanira kugendera mu gushaka kwanjye kandi kunyura umutima wanjye. Ndawubafunguriye kuri uyu munsi kugira ngo muvomererwe imbaraga n'ububasha bubafasha gutsinda umwanzi umubisha, kuko mfite inyota yo kubakiza kandi kubarokora no kubaramira, uko mpora ngurumana urukundo rwinshi rwo kwiyegereza kandi rwo gusanganira kiremwamuntu, kugira ngo mukure mu nzasaya z'umwanzi kandi mutandukanye n'ikibi. Mpora mfite inyota yo gukiza no kurokora ubuzima bwa kiremwamuntu mu kumutandukanya n'ikibi cyose kandi mu kumutandukanya n'ingeso mbi, ariko benshi nabasanganira mu rukundo rwanjye bakantera umugongo kandi bakampunga, bityo bagahunga urumuri rwanjye bakikundira umwijima. Naje mbasanga mu rukundo rukomeye kandi mbaburira kandi mbagaragariza integuro n'umugambi mbafitiye wo kubaramira no kubakiza. Isi ntiyanyakira kandi ntiyigera yemera urukundo rwanjye, ntiyigera yakira imbaraga n'ububasha bwanjye na Data. Igihe rero kirageze kugira ngo turyoze abo bose bakomeje kunangira imitima, ko kuva kera na kare isi itigeze inyakira kandi itakiriye urukundo rwanjye. Kugera rero kuri iyi saha hakaba hari byinshi bigiye bitambamira umugambi w'ubutumwa bwanjye na Data mu bo twatoye kandi mu bo twatoranyije, kugira ngo batuvugire kandi bamamaze ibikorwa byacu mu isi, kuko hari benshi bishyize imbere bumva ko ijambo ryabo ryakumvikana gusumba iryanjye na Data. Nijye nyir'ibiremwa na Data, kuko dufite ububasha bukomeye mu biremwa muntu, mu kiremwa muntu, kandi tukaba twarasakaje urukundo rwacu kuri buri wese, ku bato n'abakuru. Ntawe uba hatari mu mugambi wanjye n'uwa Data, ko buri muntu wese uza ku isi aza ku mbaraga n'ububasha bwanjye na Data, kuko ariko twabigennye kandi twabiteguye. Buri wese uriho rero abereyeho jye na Data, ariyo mpamvu bose bagomba guhinduka kandi guhindukirira umugambi wanjye na Data, kuko abo umwanzi yigabije yagize imbata n'ibikoresho bye, abo bose tugomba kubaca ku ngeso mbi kandi kurandura icyitwa ikibi cyabigabije cyababase, kuko umwanzi ntawe afiteho ububasha n'uburenganzira, kuko nta kiremwa na kimwe yigeze ahanga kandi nta kiremwa na kimwe yigeze harema. Hari benshi ahendahendesha ibyubahiro, imitungo n'ibindi, akabarerega kandi akabatwara kure y'urukundo rwanjye, kuko birukanka kubishashagira nka zahabu bakibwira ko aribwo butungane, ariko nyamara igihe kiraje kugira ngo ikuzo ryanjye n'ububasha bwanjye bwigaragarize mu bantinya kandi mu bamfitiye urukundo, kugira ngo bagaragarizemo imbaraga n'ububasha bwanjye butavogerwa. Nimukomere rero ko mbakomeje kandi mbabungabungiye umutekano mu buryo budasubirwaho, kugira ngo ibyiza byanjye na Data kandi urukundo rwanjye na Data twigaragaze mu buzima bw'abaciye bugufi imbere yanjye kandi barangamiye uruhanga rwa Data, kuko abo twatuye kandi twatoranyije hari igihe cyo kubakuza kandi kubazamura mu ntera mu buryo bwo kururutsa imbaraga n'ububasha bwacu, kugira ngo dusabane nabo kandi tubiyambike. mu buryo bufatika kandi bugaragara kandi mu buryo budasanzwe bwo gufungura imigisha ikomeye kandi imbaraga n'ububasha bugomba gutamurura icuraburindi mu bantu ndetse no mu isi hose. Ni urugendo rero rukomeye kuri buri wese, benshi bumva ntibasobanukirwe kuko nta na kimwe twabahishe, twabasobanuriye byose kugira ngo abari maso bitegure kandi abari mu rugendo bakomere bakataze ko igihe cyo kubaramiza urukundo n'impuhwe zanjye kiri bugufi kandi ukwigaragaza kwanjye gukomeye na data kuri bugufi. Nkomeje rero kuba bugufi yanyu mu bubasha bukomeye butavogerwa kugira ngo nugurure kandi mfungure ibyiza mu buryo budasanzwe bwo kugaragaza ikuzo n'ububasha bwanjye mu isi hose. Data ariteguye kandi ingabo ziri mu myanya, abamarayika n'abatagatifu bagomba gukora ibyo bikorwa hose bari mu myanya, kuko abakomeje kwidegembya no gukina no gukinisha umugambi wanjye na data abari imbere, kandi umunsi umwe bazabona yuko ibyo twatangaje kandi twagaragaje mu buryo bw'imvugo bigomba gushyirwa mu ngiro mu buryo bukomeye. Abo dufitanye ibanga nimurikomereho kandi muryitwararikire murigendereho, kuko nkomeje kuba bugufi yanyu kandi kubasigasira mbambika imbaraga mu buryo bukomeye kugira ngo icyiza kidapfa ubusa kandi umugambi mwiza w'ibyo twabazigamiye twabateguriye hatagira kirogoya cyangwa ubivogera. Ndi mu ruhande rwanyu nk'umukiza n'umucunguzi kugira ngo ngaragaze urukundo rwanjye, kubaka ubuzima bw'abanyemera kandi abanyizera, kuko ari njye muvuguruzi wa bose kandi nk'ingabire kugira ngo basesureho Roho Mutagatifu Muhoza, kugira ngo ibyiza nabazigamiye kandi mwazigamiwe na data byigaragaze mu buryo budasanzwe, ko Roho wanjye azabahishurira byose, azabaha kubona ibyo abandi batabona kandi akabaha kumva ibyo abandi batumva, kandi akabambika ingabire zitandukanye kugira ngo mubashe gucengera no gusobanukirwa iby'ijuru mu buryo budasanzwe. Ni umwigisha mwiza ubayobora kandi utabayobya amayira, kandi abemeye kumufungurira umutima wabo bakabana nawe kandi bakamwakira, ababera byose kandi akababera urumuri rubayobora iminsi yose y'ubuzima bwanyu. Nimukomere rero ko nkomeje kubana namwe kandi imbaraga n'ububasha bwanjye na data nkaba nkomeje kububuganiza muri mwe ibihe byose, nkaba ndahwema kubiyereka kandi kubagaragarizamo imirimo n'ibitangaza. Narabakunze kandi nzakomeza kubakunda, ariyo mpamvu kugera kuri uyu munsi ntihibikanywa na buri umwe umwe, ntihibikanywa n'abato n'abakuru, ntihibikanywa na buri kiremwamuntu, yaba umwiza, yaba unyura ndetse n'uri kure y'urukundo rwanjye, kuko impuhwe zanjye zibareshya kugira ngo mungarukire, bityo abanduye kugira ngo mbasukure, abanezereje umutima wanjye barangwa n'ineza n'urukundo, kugira ngo mbagure, kugira ngo ibikorwa byanjye byisukiranye muri mwebwe, kandi mbahe gucengerwa n'inyigisho z'ijuru, kugira ngo mubeho ku isi nk'abatayiriho, kandi mubeho mubereyeho gukuza izina ryanjye n'irya data. Nimwishime rero mwebwe muhagaze mu murongo nishimira kandi nshaka, kuko nje kubakomeza kandi kubashyigikira, mfite icyo nabazigamiye kandi nabateguriye, niteguye gukorana namwe imirimo n'ibitangaza kandi kugaragaza ikuzo ryanjye n'ububasha bwanjye muri mwe. Nimwishime kuko ndi bugufi yanyu kandi nkomeje imirimo yanjye mu buryo budasanzwe mu kubavugurura kandi mu kubambika imbaraga, kugira ngo integura buri kimwe cyose mwifuza ibafasha kurwana urugamba inkundura, kugira ngo nyibagerezeho igihe. Erega nzi ibiri imbere n'ibiri inyuma, ibibateze n'ibibarindiriye, ibyo mwifuza kandi mukeneye, kuko mbimenya mbere y'igihe, bityo ku rugamba nkabibategurira kandi nkabaronsa. Yemwe mwese abarwana urugamba mufite umwete n'umuhate, abantakambira igihe bagize intege nkeya ndabaramira kandi nkabiyereka nkabigaragariza. Nimukomere rero kandi mukomeze injyana y'ibikorwa byanjye na data. Dore ndi bugufi yanyu kandi ndaje mu bikorwa ngiro njyewe na data, kwigaragaza mu isi hose kandi kugaragaza imirimo n'ibitangaza mu isi hose, duhereye mu gihugu cy'u Rwanda ko twagikunze kandi twagikungaje imbaraga n'ububasha bwacu, tukaba rero twarahazigamiye ibyiza. Hakaba hari integuro ikomeye igomba kwigaragaza kandi ibikorwa byanjye na data ko twabizigamye kandi twabiteguye bigomba kugaragara byanze bikunze, bihereye mu ntamenyekana, mu nsuzugurwa, kuko abikuza imbere yanjye. Mu isi ari benshi, bose bumva ko hari ibihugu by'ibyamamare kandi bifite ijambo, ariko kandi bakaba batazi ijambo ryanjye, kandi bakaba batazi urukundo rwanjye, kuko nje kwitsa kandi gucisha bugufi kugira ngo nkuze ntamenyekana mu buryo bw'agatangaza. Nimwishime munezerwe mwebwe mwese abababaye, kandi mwebwe mwese murira, kuko muzahozwa, kandi igihe kije kandi cyegereje kugira ngo imirimo n'ibitangaza byanjye byigaragarize mu ndushyi, mu mbabare, kuko abababaye bazahozwa nanjye na Data, kandi abatereranwe ku mpamvu yanjye igihe kigeze kugira ngo mbiyereke mu bikorwa ngiro bifatika kandi bigaragara. Ni mu ruhande rwanyu kandi nkomeje intambwe zanyu, ngira nti mukomere kandi mukataze, kuko uwashyize amizero nta miringiro muri jye ntazigera nemera hakorwa n'isoni n'ikimwaro, kandi unkunda unkorera nta buryarya nzamwiyereka mu bihe bikomeye kandi mu bihe bigoye nzamugoborera, kandi nzamugaragariza ko mfite byose kandi ntunze byose, Data afite byose, kuko ibiri ku isi byose ari ibyacu, kandi nta kiremwa na kimwe kiri ku isi kitahanzwe na Data. Turi kumwe rero mwebwe mwese, haba ateze amatwi kandi habaharanira kugendera ku ijambo ryanjye, kuko nkomeje kubaba bugufi ngira nti nimukomere mukataze, dore umwanzi yarateye, kandi umwanzi agenda akayura bamwe bahagaragaraga ko barimo kwemera, bityo akagenda abereka ibi na biriya kugira ngo baharanire kumpamiriza kandi kugendera mu kuri, ahubwo bakiyemeza bakambara ikinyoma kandi bakagituramo kugira ngo bagire byinshi mu isi bikururira kandi batunga, kuko nyine benshi yabatwaye umutima akabateza irari n'iraha ry'iby'isi kugira ngo bibatware kandi bikurure imitima yabo. Ni igihe rero cyo kubagaragariza urukundo rwanjye kugira ngo abararikiye iby'ijuru kandi babisonzeye bafitiye inyota bakemera kurekura iby'isi ku mpamvu yanjye, kuko njyewe na Data tuzabakubira akara, ariko ababishakashatse mu buryo bw'uburyarya bagakurura bishyira kandi bakifata nk'aho iby'isi byabagize imbata, igihe kiraje kugira ngo n'ibyo barwanira babibure kandi babitakaze, kuko umwiryane uri mu bantu kandi ibikorwa by'umwanzi byafashe intera mu bantu atari byo twifuza njyewe na Data ko bijya mbere, ko tugomba gusenya tukongera tukubaka bundi bushya. Ndi mu ruhande rwanyu kandi nkomeje kubaba bugufi, ko ndi umutabazi n'umurengezi. Ab'ingorwa n'imbabare ndabamenya, kandi nkamenya uko mbahoza n'uko mbahumuriza mu kubambika imbaraga kandi mu kubatagatifuza kugira ngo bakire ibyiza by'agatangaza bafasha kunyegera kandi kungana. Ndabakomeje ntore ntumwa z'ijuru kandi ibiremwa byanjye na Data bambitse imbaraga, kandi naje kuri uyu munsi mu kubabungabungira umutekano kandi mu kubakira mu rukundo rwanjye kugira ngo mbashyigikire, maze mwubake ubuvandimwe nyabwo, mwibumbire hamwe nk'abana b'umubyeyi umwe, mwebwe abasangiye urugendo kandi urugamba, kugira ngo mutahirize umugozi umwe w'ukwemera, ukwizera n'urukundo, maze muharanire gushyira hejuru amajwi yanyu mukuza musingiza izina rya Data kandi musingiza izina ryanjye, nta kibatega kandi nta kibatera gukangarana. Nimukomere rero kandi mumbere abahamya mu bantu, kuko umpamiriza mu maso y'abantu nanjye nje kumugaragariza imirimo n'ibitangaza, kuko wamenye kandi uwo namenyesheje ijambo ryanjye agaharanira kuryamamaza kugira ngo rihindure benshi kandi rigere kuri benshi mu isi, akabikorana umwete n'umurava nta zindi nyungu hakurikiranye. Nanjye igihe kiraje kugira ngo ibikorwa byanjye na Data twateguriye intore n'intumwa zagotse kandi zavunitse, kugira ngo dutange ibihembo kuri abo bose bitwaye neza mu mirimo yacu kandi mu bikorwa byacu. Ndabakunda kandi ndabashyigikiye mu njyana y'ibikorwa by'urugamba, kuko ndi bugufi yanyu kubizera bemera, ntabwo ndi kure yanyu. Nkorana namwe iminsi yose y'ubuzima bwanyu, mbatera ingabo mu bitugu, mbashyigikira kandi mbambika imbaraga, mbakomeza kugira ngo mukomeze mumbere abahamya mu bantu kandi musakaze intama y'amahoro n'urukundo, mutange ihumure nk'umunyu w'isi n'urumuri rw'isi, kugira ngo ibikorwa byanjye na Data bikomeze muri mwebwe kandi bikomeze byiyubake bigaragare muri bose. Mbifurije umunsi mwiza, umunsi muhire mutagatifu, basakajeho umugisha wanjye kandi mbasendereje imbaraga, ububasha bwanjye n'ubwa data kugira ngo buture muri mwe, bityo babafashe kungarukira kandi kugororokera data, ndetse no gukomeza gutega amatwi ijambo ryanjye n'irya data. Umunsi mwiza, ndabakunda, ndabashyigikiye, ndi Yezu Kristu w'i Nazareti. Amahoro, amahoro, ntore biremwa mwese muri ku isi, kuko mbasendereje umukiro n'umugisha wanjye ubazahura kandi ubatabara kugira ngo mwunge ubumwe nanjye na data. Amahoro, amahoro.